ntibishoboka ko ushobora kunezeza Imana utajya ufata umwanya wo gusenga. Niba ushaka kugira ngo usabane n'Imana, Imana yakureba ikakwishimira, jya mu masengesho. Ibyishimo by'Imana kuri wowe ni uko kubona imbere yayo uri gusenga. Icya kabiri, gikoreka iyo twasenze bituma Imana ivuga. Iyo dusenga Imana ijya ivuga. Niba ukeneye kumva ijwi ry'Imana, senga. Ntabwo uzumva Imana utafashe umwanya wo gusenga. Kandi kubera ko mutanasenga, mushaka Imana ibavugisha inyuze mu bandi, yakwibwirira ntawe itumye. Wafashe umwanya ugasenga, nukuri Imana yavugana nawe. Mpamvu mwabaye nk'abapfumu, yimbarize si mwisi kumvugaho iki, irakuvugaho iki, ntago bizi ibyo kuvugaho. Fata umwanya, bituma Imana ivuga. Iyo twasenze bituma Imana ivuga.